Ibihe byiza cyane kuri mwese mukomeje gukurikira Kivu Today News, murasuzwa nanjye Boni Buranga. Reka tugaruke ku bibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ese koko Tshisekedi niwe ntandaro y'ibibazo Congo ifite? Abanyamulenge baziruhutsa navaho. Uyu munsi tugiye gusesengura kuri iyi ngingo. Perezida Tshisekedi hari abamunenga bavuga ko hari byinshi adakora ndetse bikaba intandaro y'imirwano idahagarara mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ndetse n'ibindi bibazo Congo ifite, ariko by'umwihariko akarengane abanyamulenge bahura nako. Ese ibi ni ukuri? Ese ikibazo cya Congo gishingiye ku muntu umwe cyangwa hari ibindi byinshi bikihishe inyuma? Reka twinjire muri iyi nkuru tuyisengure neza. Mbere y'uko tuvuga kuri Tshisekedi tugomba gusubira inyuma gato. Congo si igihugu gifite ibibazo byatangiye ejo cyangwa ejo bundi. Ni igihugu kimaze imyaka myinshi mu bibazo by'umutekano, politike n'ubukungu. Abamubanjirije hari uruhare bagiye babigiramo. Nyuma y'ubwigenge mu myaka ya za 60, Congo yahise yinjira mu bihe bikomeye by'imvururu za politike. Hakurikiyeho ubutegetsi bwa Mobutu bwamaze imyaka irenga 30. Nyuma ya Mobutu haje intambara mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ariko cyane cyane mu bice by'uburasirazuba. Izi ntambara zikaba zaraturutse ku kuba Congo yarafunguriye amarembo abahoze ari ingabo z'u Rwanda z'icyo gihe zatsinzwe zo ku butegetsi bwa Juvenal Habyarimana ndetse n'interahamwe bari barakoze jenoside, maze bamaze gutsindwa bambukira muri Congo. Mobutu abemerera kwambukana intwaro. Urwango bari bafitiye abo mu bwoko bw'abatutsi mu Rwanda barukomezanya mu burasirazuba bwa Congo, bicayo abatutsi bo muri Congo ndetse batangira kwigisha ayandi moko ibijyanye n'ivangura rishingiye ku moko. Nyuma ya Mobutu rero haje intambara ebyiri zikomeye, harimo ndetse n'imwe yiswe African World War, aho ibihugu byinshi bya Afurika byayisanzemo. Aha niho rero hatangiriye ibibazo bikomeye ku burasirazuba bwa Congo, aho abayobozi bagiye bajyaho i Kinshasa batakemuye burundu ikibazo cy'ivangura ndetse n'imitwe yitwaje intwaro yuririye muri iyi ntambara yo mu burasirazuba bwa Congo. Havutse imitwe yitwaje intwaro myinshi, amoko ararwana. Inyungu z'ubukungu zishingiye ku mabuye y'agaciro zagiye zitangira kwinjirwamo n'ibihugu bitandukanye n'abantu ku giti cyabo. Congo iba akaduruvayo gusa. Naho se ubutegetsi bwa Tshisekedi bufitemo uruhe ruhare? Yaje avuga ko agiye kuzana impinduka. Yaje yizeza amahoro mu burasirazuba bwa Congo, birumvikana no mu bice abanyamulenge batuyemo. Yaje yizeza kurwanya ruswa, kuzamura ubukungu n'ibindi. Ariko nyuma y'imyaka irenga 5 hari abavuga ko ibintu bitahindutse cyane, ahubwo byarushijeho gukomera. Ibibazo byariyongereye, ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Congo, aho yafashe imitwe y'inyeshyamba yagiye ivuka kubw'impamvu zitandukanye. Ari yavutse kubera ingengabitekerezo y'ivangura, ari yavutse kubwo gushaka gusahura igihugu cya Congo, ari n'indi yavutse kubera kutumvwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Harimo abaharaniraga uburenganzira bwabo baje no kuvukamo umutwe wa M23, ariko Tshisekedi yibanze ku yindi mitwe, cyane cyane imitwe yagiye igira uruhare mu guhutaza abaturage, maze iyo mitwe aba ariyo ashyira hamwe ayita wazalendo, ndetse ahubwo iyi mitwe ayiha kuba yarwana n'umutwe wa M23 uharanira uburenganzira bw'abiganjemo abavuga ikinyarwanda bo mu burasirazuba bwa Congo. Politike yo ku gihe cya Tshisekedi ntabwo ihagaze neza. Hari ukutumvikana n'abanyapolitike batavuga rumwe nawe. Hari ibirego kandi byo kugira byinshi ahindura ku butegetsi ku ngufu bitari bikwiriye mu itegeko nshinga. Hari kandi imikoranire n'amahanga itameze neza, aho yagiye ashwana n'ibihugu bituranye harimo n'igihugu cy'u Rwanda, agishinja kuba aricyo cyaba kiri inyuma y'intambara yatangijwe n'umutwe wa M23. Uyu mutwe wa M23 w'abakongomani waturutse cyangwa se wavutse
nyuma y'aho hari amasezerano yagiye ahabwa abawubanjirije ataragiye yubahirizwa, maze ibyo baharaniraga ni ukuvuga ubwigenge n'ubwisanzure bw'abatuye mu burasirazuba bwa Kongo biganjemo abo mu bwoko bw'abatutsi bitagiye byubahirizwa, ahubwo bikagenda bizanwamo ayandi macenga ya politiki. Tugeze rero kuri cya kibazo gikomeye. Abanyamulenge ni abanyekongo bavuga ko bamaze igihe kinini mu burasirazuba bwa Kongo, cyane cyane muri Kivu y'Amajyepfo, ariko imyaka myinshi irashize bahura n'ibibazo bikomeye, harimo kutemerwa nk'abaturage byuzuye, kugabwaho ibitero n'indi mitwe, ndetse na politike y'ivangura. Ibi rero Tshisekedi abirimo cyane. Gusa abavuga ko ubutegetsi bwa Tshisekedi ari bwo bwabikoze 100%, ntabwo ari byo. Afitemo uruhare ariko si we wabikozeho byose. Ibi byatumye rero havuka igitekerezo kivuga ko Tshisekedi avuyeho abanyamulenge bashobora kubona agahenge. Yego birashoboka, kimwe nuko bitashoboka. Byaterwa n'umusimbuye uwo ari we. Aramutse aje atera ikirenge mu cy'abamubanjirije, birumvikana ko nta cyahinduka. Ariko abaye ari ufite imyumvire mishya yo kugira ibyo akosora mu miyoborere y'igihugu, ahari byashoboka. Ese Tshisekedi niwe kibazo nyamukuru? Nubwo Tshisekedi anengwa byinshi, hari ibintu bitandukanye tugomba kureba. Imiterere ya Kongo, igihugu ni kinini cyane, hari ingabo nyinshi zidahuje intego cyangwa se zidafite ubunyamwuga, hari ubuyobozi budakomeye hirya no hino mu ntara, hari imitwe yitwaje intwaro, hari inyungu zitandukanye abantu baba bagenda bareberaho, ndetse benshi bakaba bifuza gusahura igihugu cyabo bwite ku nyungu za bagashakabuhake. Inyungu z'amabuye y'agaciro zahinduye intambara y'ubucuruzi mu bice bimwe na bimwe, uretse yuko muri iki gihe ikiri imbere ni uguharanira ubwigenge n'ubwisanzure n'imiyoborere myiza kurusha izindi ntambara wenda zagiye zibaho mu bihe byashize. Amateka y'amoko, urwango rwamaze imyaka myinshi n'ibibazo by'ubwenegihugu, nabyo ni ikintu cy'ingenzi cyane aha umuntu yatekereza. Niba koko Kongo ishaka amahoro arambye, hari ibintu bikomeye byakorwa. Kuganira hagati y'abanyekongo ubwabo, kwemera uburenganzira bw'amoko yose, kuvugurura igisirikare, guhagarika politike y'urwango, ndetse no kugabanya inyungu z'intambara, aho imwe mu mitwe cyangwa bamwe mu bayobozi batera inkunga imitwe kugira ngo ibibazo bijyanye n'amabuye y'agaciro bikomeze gukura, bikuririzwe, ndetse igihugu kibe cyacikamo kabiri ku nyungu za bamwe. Ku banyamulenge by'umwihariko bagomba kubona uburenganzira bwuzuye, bakarindwa nk'abandi baturage bose. Turi kuvuga ibyo mu gihe ubutegetsi bwaba buhindutse, mu gihe haba hagiyeho undi muyobozi, nibwo umuntu yamenya ngo ese birarushaho kuzamba, birarushaho kuba bibi cyane, cyangwa biraba byiza cyane cyane kuri aba banyamulenge. Ariko hari n'ikindi gishoboka, kuba Perezida Tshisekedi yarushaho kugundira ubutegetsi, dore ko nabyo ari bimwe mu basesenguzi bagenda bagarukaho ko bishoboka cyane ukurikije ibyo yagiye akora. Igihe umuyobozi yanze kuva ku butegetsi igihe cye kirangiye, urugero nka Tshisekedi muri iyi manda ye ya kabiri yarangira akanga kuva ku butegetsi, icyo gihe aba ashaka kugundira ubutegetsi. Mu gihe ashaka guhindura itegeko nshinga, ibyo nabyo nicyo aba agamije, kandi byagiye binugwanugwa bigarukwaho inshuro zitari nke. Mu gihe akoresha ingufu kugira ngo akomeze kuyobora, ibyo nabyo byaba ari ugushaka kugundira ubutegetsi. Ikintu kigaragara, Perezida Tshisekedi ntabwo ashaka ko intambara yasozwa, ntabwo ashaka ko iyi ntambara yarangira, kubera yuko yagiye ahabwa igihe kugira ngo yumvikane n'abo bahanganye, cyane cyane umutwe wa M23, ariko ntabwo ariko byagenze, kandi ntabwo ashobora gutsinda iyi ntambara, kuko iyo abishaka kandi akabishobora yari kuba yarabikoze mbere hose. Niki cyaba rero Tshisekedi aramutse agundiriye ubutegetsi? Ikintu cya mbere ni imvururu za politiki. Abatavuga rumwe na leta bashobora guhita babyamagana, imyigaragambyo ishobora kwaduka, imijyi nka Kinshasa igahungabana, abaturage bagasohoka mu mazu yabo bakirara mu mihanda. Ibi ariko byaba birushijeho
kumvikanisha icyo M23 ndetse n'abandi barwanira, ndavuga abanenga ubutegetsi buriho, byaba bizanye inkundura yatuma habaho impinduka muri politike ya Congo. Tshisekedi ashobora gushaka kugundira ubutegetsi azi ko biri butanga inyungu kuri we n'abamukikije, kandi ahubwo ari byo bimwerekeza ku kuba yahirikwa. Hashobora kandi kubaho guhangana hagati y'ingabo n'abaturage. Iyo myigaragambyo iramutse ikomeye, akenshi bamwe mu ngabo zigendera ku mahame y'ubutegetsi zishobora kwica abasivile, hakabaho ubwicanyi. Ibi bishobora gutuma habaho imirwano, abantu bagakomereka cyangwa bagapfa, igihugu kikajya mu bihe by'akajagari. Ariko ibice bituwemo n'abanyamulenge kugeza ubu birinzwe n'abitwa twirwaneho ndetse na M23, bamaze kubona ko akimuhana kaza imvura ihise, bahitamo kwirwanaho kuko ubwicanyi bubakorerwa ndetse n'ihohoterwa byari bimaze imyaka myinshi, bikaba byaratumye benshi bahunga bava ku butaka bwabo bajya mu bihugu by'amahanga, ariko bakaba bifuza gusubira kuri gakondo. Ingaruka rero ku mutekano w'igihugu zaba ari nyinshi, ariko nanone umutwe nka M23 ndetse n'abandi bifuza impinduka muri Congo ntabwo bifuza ko abakongomani bagera aho ngaho. Bityo rero byaba byiza kuri bo Tshisekedi aramutse aviriye ku butegetsi ku gihe. Gusa biramutse bigenze gutyo, umutwe nka M23 wahita ubona uburyo bwo kwagura ibice bagenzura, ndetse n'ingabo za leta zarushaho gucika intege, abaturage nabo bakarushaho kubona ukuri, bakarushaho kubona ko hari ikindi kintu gishoboka mu bijyanye na politike ya Congo. Ingaruka ku banyamulenge n'andi moko: mu gihe habaho akajagari ka politike, amoko ashobora kongera gushyamirana, imitwe yitwaje intwaro ikaba yanavuka, ubwicanyi bukaba bwakwiyongera. Icyakora ibi mu bice byo mu burasirazuba bwa Congo bimwe na bimwe bigenzurwa na M23 na twirwaneho, kuba byakunda byaba bikubiye gakeya kwijana, kuko no muri iki gihe leta ya Kinshasa nabo bahuje imyumvire y'ivangura, baragerageza bakarashisha abasivile za drone, ndetse bakabagabaho n'ibitero hifashishijwe intwaro zose z'intambara, ariko ntabwo bigeze babatsemba ngo bibakundire. Gusa ibi bishobora no gutera ingaruka ku karere ka Afurika yo hagati ndetse no muri ibi biyaga bigari muri rusange. Congo ni igihugu gikomeye mu karere, iyo gihungabanye ibihugu by'abaturanyi bishobora nabyo kubigiriramo ingaruka, dore yuko muri Congo hariyo n'imitwe ishaka guhungabanya umutekano mu bihugu bituranyi, harimo FDLR ishaka guhungabanya igihugu cy'u Rwanda, ndetse na Red Tabara ishaka guhungabanya igihugu cy'u Burundi, ndetse na ADF naru, umutwe ukomoka mu gihugu cya Uganda, nawo ushaka guhungabanya Uganda. Ibihugu nk'u Rwanda, Uganda n'u Burundi bishobora kugirwaho ingaruka, ariko u Rwanda rwo rwamaze gufata ingamba z'ubwirinzi zakumira ibitero bya FDLR cyangwa undi wese washaka kuruhungabanya. Ingaruka ku bukungu nazo zishobora kubaho. Congo ni igihugu gikize ku mabuye y'agaciro, cobalt, zahabu na diyama, aho icuruzwa n'icukurwa ryayo ryagenda bigura intege, ariko n'ubundi nubwo bisanzwe bicukurwa ntabwo bigirira ingaruka nziza abaturage ngo babone iterambere, ahubwo akenshi barusahurira mu nduru bari ku butegetsi, nibo bagenda bagirira inyungu muri iri cukurwa ry'amabuye y'agaciro. Ihuriro Alliance Fleuve Congo ririmo na M23 rikaba riharanira ko iterambere ry'abakongomani ryaguma hagati muri bo. Niba Felix Tshisekedi ashaka kugundira ubutegetsi, ntacyo bizahindura ku bashaka kumuhirika, ahubwo bizatuma ibintu birushaho gusobanuka, abaturage bagende babona ko koko uwo bari barizeye nta cyiza yifuje kubagezaho, ahubwo ari kuganisha igihugu aharindimuka. Naha rero nsoreje ikiganiro nari nabateguriye, reka mbashimire cyane kuba mwari mugikurikiye, mwari kumwe nanjye Boni Buranga. Ibiganiro nakagaruka, reka mbifurize ibihe byiza.